gusenya station nimunyumvishirize nugo kandagira amategeko igihe station niyisigaye ahanga inyubako bayikuye ibibazo by'ubwumvikane buke hagati y'umujyi wa Kigali ndetse n'umuryango wa Mirimo Gaspar uhagarariwe n'umugore we Gahongayire ni Frida byakomeje kuba urudaca mu masaha ya saa 5 n'iminota mike aho umujyi wa Kigali wafashe icyemezo cyo gukomeza ibikorwa byo gukora umuhanda no gutunganya umugezi w'amazi ukunda kuzura ugatwara Nyabugogo maze bajya gusenya station n'andi mazu abegereye byahazwe nko kwa Mirimo dore ko ikindi gice kigeze gukurura impaka mu myaka yashizeho cyaje kuvanwaho. Ubu noneho uyu mugore wa Mirimo nabo mu muryango we bagiye imbere ya katerepurari iki kimashini kinini gikora imihanda bavuga ko mbere yuko cyasenya inzu ngo cyagomba kubanza kubasenya nk'uko yabigarukagaho Nibikorwa byabaye hahuruye itangazamakuru ryinshi inzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano uwavuga ko bose bari bakubise buziye ntiyababeshye n'abaturage bari baje gushukamiriza ariko baje kwakurwa n'inzego z'umutekano habagaho gutererana amagambo no kutumvikana ibi byatumye tuvugana n'uyu mugore Gahongayire ni Frida umudamu wa Mirimo agaruka ku mwanzuro w'urukiko ko ngo batsinze umujyi wa Kigali iyi station ngo itemereye kuhava akavuga ko cyabasaba ari miliyoni zigera mu ijana ubundi ngo akigendera yemye ha mudamu wanjye kugenda Mirimo Gaspar umuyobozi enjenyeri mukuru aravuze ngo kubera ngo iby'igishanga ngo bahawe amatangazo yo kuvamo izi nyubako zifite imanzi urubanza rwarangiriye kuri supreme baburanaga igishanga n'umugezi wa mpazi bati izi nyubako ntizisasenywe kubera izo mpamvu mwazanye mwebwe umujyi ko hari igishanga urubanza rubitegeko kuri supreme iranzura muri dispositifu y'uru rubanza muri bufatarera abanyamakuru ko itegeko nshinga muri dispositifu ko ibyemezo by'inkiko byubahirizwa n'inzego za leta iza gisirikare iza polisi umuntu ku giti cye urubanza rubaye itegeko muri 2005 turi muri korona mu kwezi kwa kabiri executive wa Kimisagara azana amatangazo ku nzu yari aha ati bantu muri aha mwimuke iyi nzu turayikuraho kugira ngo twagure umugezi wa mbazi mbagezaho ibye nayo narabagejejeho n'ibyemezo by'inkiko mbere ari ukwibubutsa kuko nibo baburanye ntabwo babyumvise inzu barayisenye amategeko mbere yo kuyisenya tugana urundi rukiko TGI bayita tribunal de grande instance TGI Nyarugenge dutanga ikirego ngo gihagarike umuyobozi w'ubuyobozi bw'umujyi ushaka gusenya icyemezo kirasohoka n'urukiko kiti izi nzu ntizisengwa kuko zifite za manza zarangiriye kuri supreme inzu tuhagaritse ko zidasengwa bukeye ku itariki 15 mu masaha ya saa 3 n'iminota tubamenyesha iki cyemezo baza gusenya inzu tuhageze kuje guhagarika na voka wanjye na wisishye baradufata abanza badufunga kugira ngo bashyire mu bikorwa iryo senywa isenywa bararikora bamaze kurikora kuri nzu tugira ngo birarangiye twandikira inzego twandikiye urwego rwa premier ministre rukuri uru rw'umujyi
mpabwa arandevu njyayo mbonana na Delcap aravuga ati tuzaguhingurane y'ubutaka usubirizwaho irenze kuko nayo nanditse ibaruwa namwe abanyamakuru nyibahe isaba ko ubuyobozi bwa senyi inzu ifite ibyemezo by'inkiko kwidasenywa ko nsaba ko bayisubirizaho Delcap arambwira ati bitarengeje icyumweru turaba twagushubije tuguha ubundi butaka tugusubirizaho yanzu nkuko tubibona umuturage ufite iki gihugu kigendera ku mategeko ariko abakarengeye amategeko nibo bayica bahonyora niho gusuzugura perezida ushinzwe kurinda itegeko nshinga iyo usuzuguye perezida uba usuzuguye igihugu cyose wadusobanurira ahaniwe hari ibikorwa by'inyungu rusange kubera imyuzure guhagurira murashaka ingurane ibikorwa rusange iyo bigiye kuza bagana urukiko bagakuraho cya cyemezo bati kubera ko izi nyubako zifite icyemezo ntabwo ari ubwumvikane turasaba urukiko ko mudukuraho iki cyemezo kubera ibikorwa rusange ikintu gikuraho urukiko ni inzira yubahirije amategeko ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ariko ntabwo babivugaho rumwe Emmanuel yasaba katabarwa injeniyeri w'uyu mujyi wa Kigali warunahagarariye ibi bikorwa we yavuze ko ahantu ngo ari mu gishanga avuga ko nta kindi yabivugaho abajijwe n'abanyamakuru kandi nanone uburyo batubahiriza imyanzuro y'urukiko avuga ko ibyo ntabyazi ngira ngo itegeko riri kiriyaho ngaho ku bijyanye n'igishanga n'imikoreshereze y'igishanga igishanga hari ibiteganywa kuba bikorerwamo ibyo bidakorerwamo rero urumva biba biriho mu buryo bwe utemewe n'amategeko akaba rero byaba bigoranye kugira ngo kuri uyu munsi tuvuga yuko ibikorwa bitemewe n'amategeko bihabwa ingurane akaba ariyo mpamvu rero uyu munsi igihe hatarahinduka irindi tegeko nta ngurane ishobora gutangwa mu bikorwa biri mu gishanga kuko ari ibikorwa bitemewe kuvuga ko inkiko zitemerera ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali gukuraho ibi bikorwa ibyo si ndi bubivugaho ko nta makuru menshi mbifiteho gusa icyo nzi cyo ni uko nk'uko mwagiye mubibona itegeko rirasobanutse ibikorwa biri mu gishanga biba bigomba kuvaho akaba ari byo turimo kubahiriza iryo tegeko nk'uko n'ahandi hose byagiye bikorwa numva ko sinzi ko amategeko yaba agongana ariko itegeko rivuga ko ibikorwa biri mu gishanga bivaho kandi ahangaha ni mu gishanga kereka hagize uza avuga ati ku ikarita ndabona hatari mu gishanga ariko mu by'ukuri aha ni mu gishanga gahunda y'isitasiyo ziva mu gishanga zo hari gahunda yatangiye yo kuvanaho sitasiyo birumvikana abagenda bazivanaho uko gahunda igenda ishyirwa mu bikorwa tukaba rero iyi ngiyi igomba kuvaho kubera izi mashini zakomeje kugenda zototera zijya gusenya ariko nanone akagenda habaho ibiganiro mu matsinda umugore Mirimo akongera akikubita bukabonashwanye n'inzego z'umutekano kugeza ubwo umwana we yaje gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano uyu mugore nawe aza gufatwa ariko ubwo twahavaga uyu muhungu yari twamubonye niba yagarutse werejya ngo ku biro bya polisi kuri gare mu mujyi mu gihe uyu mugore mu minota mike yarejyanywe na polisi ariko aza kongera kugaragara muri aka gace ni ibintu byakomeje gukurura impaka we akavuga ko afite imyanzuro y'urukiko kandi ko nta yindi myanzuro y'urukiko yigeze igaragaza ishobora kuza gutuma iyi sitasiyo n'ibikorwa bye bivanwaho umujyi wa Kigali nawo ugakomeza kuvuga ko ari mu gishanga ntukozwe iby'imyanzuro y'urukiko Thank you.
iyi mashini mubona nishe kugusenyera bakandagiye ibyemezo by'inkiko. Iyi sitasiyo uyisenya asenye abe afunge pariroma afunge sena afunge inkiko. Iyi sitasiyo ifite ibyemezo by'inkiko kudasenywa. Uyisenya afunge pariroma afunge sena afunge inkiko kuko ibyemezo by'inkiko ntabwo birimo byubahiriza. Aka ni akarengane k'indengakamere. Aka ni akarengane k'indengakamere. Niba igihugu cyarubatse ubucamanza cyangwa kizeho inzego z'ubucamanza, ibyemezo by'inkiko niba bitarimo byubahirizwa. Byandagira ngo ibi bintu mubyandike mu ndebe. Niko kandi kwa nyirere y'isigaye none na ko ngo bagiye kugakura. Mu bibazo by'urudaca hagati y'umujyi wa Kigali no kwa Mirimo ahari gutunganywa ikiraro cya Nyabugogo ni hafi ya gare yaho. Ndi Celestin na wirusha amaboko BTN TV.